ngira ngo rero Kabila ubu ngubu aravuga ati kudeta yarateguwe, ubu ahubwo Tshisekedi ashatse yakwikuraho bigishoboka akaba yahunga, kuko ubu ngubu iby'ubutegetsi bwe byarangiye. Rero ngira ngo amakuru ye aba ari menshi cyane muri ibi bijyanye n'iyi mirwano ya Kongo. Ntago tuzi neza ikizabirangiza, ariko ngewe ndebeye mu ndorerwamo imwe nsanga M23 ariyo igiye kurangiza iriya ntambara ya Kongo, ndetse bagashyiraho ubutegetsi bushya. Ntekereza ko ari ubutegetsi buzaba bubereye abaturage b'abanyekongo muri rusange. Ikindi rero tugiye kureba ni hagati y'igihugu cyacu cy'u Rwanda na Israel. Ngira ngo twari twabikomojeho. Ubu rero biravugwa cyane ko muri iriya mishyikirano ibera muri Katari hazamo ibibazo byinshi bigiye bitandukanye byo ku bihugu birimo imirwano. Tuzi ko iyi si yacu iriho ibihugu byinshi biri mu ntambara zitoroshye, dore ko harimo Ukraine, hakaba harimo Burusiya, hakaba harimo igihugu cya Palestina, hakaba harimo Israel, ndetse Israel yabyukije intambara bivuye hagati yayo n'umutwe wa Hamas wari wagabye ibitero ukabigaba kuri Israel. Israel nayo itoroshye cyane mu bijyanye n'urugamba rw'intambara. Kugeza ubu ngubu Israel ikaba irimo yirwanaho, ariko mu kwirwanaho bikaba bivugwa n'ibihugu bitandukanye byo ku isi yuko ishobora kuba yararengereye cyane. Ndetse ikintu Israel irimo gupfa n'igihugu cyacu cy'u Rwanda ni uko umukuru w'igihugu cyacu Paul Kagame yavuze yuko Israel nayo igomba kureka Palestine ikaba igihugu cyigenga. Noneho ndetse bikavugwa nk'ibisanzwe bivugirwa mu bihugu bitandukanye, bivugwa n'ibihugu bitandukanye yuko Israel irimo ihonyora uburenganzira bw'abaturage, kubera ko bashatse ko yahagarika intambara ngo bayoboke inzira y'imishyikirano. Ariko Israel kugeza ubu ngubu nayo isa nk'itabikozwa nayo, nk'uko turimo kubona Tshisekedi arimo kubigenza hariya muri Kongo. Reka rero wumve uti byagenze gute. Israel iravuga iti, nanjye ngiye guhagurutsa igisirikare cyanjye kirwanirire abanyekongo, kirwanirire leta ya Kongo, ngo barwanye M23. Noneho abantu babaza ibibazo bakavuga bati, se M23 bihuriye he n'igihugu cy'u Rwanda? Israel ikavuga iti, nubwo mubona hariya M23 ari irimo kurwana, nayo igashinja ngo ni igihugu cy'u Rwanda kirwanira muri Kongo, ngo niyo mpamvu Israel igiye guhaguruka igashyira imbaraga zayo ku ruhande rwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu kurwanya M23. Rero ngira ngo nagahomamunwa kandi n'ibintu biteye ubwoba. Israel niba iramutse yivanze muri iyi ntambara ya Kongo bitabaye ibintu by'amagambo gusa, byaba ari ikibazo gikomeye cyane, numva cyaba giteye ubwoba. Ndetse baravuga bati, leta y'u Rwanda nidahindura ikagumya guhagarara ku ruhande rw'abavuga igihugu cya Israel nabi, twebwe ibyo tuvuga turabishyira mu bikorwa. Sinzi wowe uko byumva, uko bimeze. ngo betanya abakangakanga, njyewe mba numva ari ugukanga, kuko ntabwo erega nawe arimo ararwana, urugamba rwe ntirurarangira, wese azajya gutandaraza arwane habiri. Ibyo bintu birashoboka. Iyo ni sitarateji nk'uko nakubwiye y'amagambo nyine yiwe akoresha kuri tekinike ziwe. Ntabwo uzafata ingabo ngo uzikure mu gihugu cyawe nacyo kimerewe nabi, uri mu rugamba nawe utararangiza, ngo ugiye ngo kurwana ngo ahandi. Biriya ni ukugira ngo nyine u Rwanda niba rwisubiraho ku byo rwavuze rwisubiraho, usibye ko ntabona ko bateze no kwisubiraho, kubera ko u Rwanda umukuru warwo Paul Kagame avuga ibintu yitondeye kandi yicaye akareba. Kandi nk'uko tubibona, Paul Kagame wacu yanga umuntu uhutaza undi. N'ibi byose ubona no muri Kongo kuvuga ati tuzaza turebe uko dukemura ibyo bintu byanyu mwanze, uwo mutwe wa ndumva ari ntuza, uno mutwe urwanya u Rwanda uri muri FRDC ni FDL, nuko ntubaze na FDLR ajya kubivuga, yaravuze ati, kuki mufata abantu mukabatandukanya nk'abandi kandi abantu twese turi bamwe? Rero ndibaza ko na Betanyahu nawe ibyo yamubwiraga ni nk'ibyo ngibyo. Aramubwiraga ati, mureke
iriya Palesitina yigenge, nimara kwigenga igira uburenganzira bwayo, kuko ntabwo uzahonyora uburenganzira bw'umuntu umwica, nawe ni umuntu nk'agashishi. Rero Betanyahu arwana akarenza urugero, siko kuri, akica abantu atitaye. Ngo niba wishe abantu ugahera ku mwaka wa mbere ukageza uwa kabiri uwa gatatu wica abantu, ibyo bintu birabangamye pe, ni ukwica abantu. Rero niyo mpamvu umukuru w'igihugu yavuze ati gabanya kwica abantu. Ni uko yabivuze mu mvugo ya gipolitike, ni ukuvuga ati gabanya kwica abantu, uha abantu uburenganzira bwabo. Numva nta kosa ririmo. Rero nawe mu kurakara akavuga gutyo kubera ko Amerika ibimushyigikiye, nawe buri Amerika nubireba neza, ubuhangange bwayo nabo butwikiriwe no kwica abantu, kuko ibyo byose ni abantu bapfa. Nk'uko nabigarutseho hejuru, bajya gutera muri Katari, umutwe wa Hamas abayobozi babo bicaye bari hamwe, hapfuyemo abantu, kandi Amerika yari ibizi, ntiyigeze ibibwira Katari. Urumva bo barahindukira babwira ngo twari tuzi ko bari bubatere, ngo twanabibabwiye, kandi ntabyo bababwiye, kandi ubutasi bwabo buba bubibona. Rero bivuge ngo Amerika nayo iba iri inyuma ya Betanyahu, niyo mpamvu Betanyahu yiyumvamo imbaraga zidasanzwe. Ariko ngewe simpamya ko n'ubundi aho Afurika y'Epfo yananiwe, aho abacashuro b'Uburusiya bananiwe, aho Uburundi bwananiwe, aho Tanzania yananiwe, bahurije hamwe, simpamya ko aho n'Ababiligi bananiwe, kuko nabo barimo, simpamya ko Betanyahu ari we uzaza kuharwana. Rwose ntabyo mbona, nta n'ibyo rwose mbona, ni ugutera abantu ubwoba, ariko nta biri hafi aha rwose. ariko n'ikibazo kimwe, ibihugu biba biri mu mivurungano y'intambara nabyo biba bitubeshya ngo birajya mu mishyikirano, rimwe na rimwe ukajya no mu mishyikirano n'ibihugu nabyo bifite intambara bitakemuye, nabyo mba mbona rwose ari ugukora ubusa. Cyane cyane buriya twahoze tuvuga igisirikare cya Kongo uburyo kidahembwa ndetse ntikibone n'ibyo kurya. Tshisekedi ubu ngubu ntago nzi imitekerereze ye, ahubwo iyo ndebye ndavuga ngo buriya umunyabwenge ninde. Tshisekedi arimo arahamagarira ibihugu kuza kujya ku ruhande rwe ngo bamurwanirire, akabaha amazahabu, akabaha amabuye y'agaciro, bakitundira bakajyana, kandi ayo mabuye niyo yagombaga kuvamo ibiha igisirikare cy'imbaraga, noneho kikabasha kurwana gishikamye, kubera ko kibonye ibyo gikeneye byose. Ariko noneho ubwo niba utabonye ibyo ugaburira abantu ku rugamba, urimo urabona ibyo utanga ushyira mu maboko y'abandi, baraza barasahura igihugu, imitungo barajyana, amabuye baracukura, iki byose ibyo bagatwara igihugu, bazagisiga ari umusaka. Ngira ngo niyo yanatsinda, igihugu cye kizasigara gikennye, abandi bagende bikoreshereza umutungo neza, mu gihe we yananiwe kuwukoresha ngo asukure igihugu cye, agishyire ku murongo, afate abaturage be ababesheho neza. Uyu munsi ashishikajwe no kwirukana abanyekongo, arabirukana bajyana, arimo aravuga ngo uriya mutwe witwa Wazalendo waravuze ngo abatutsi bose ngo basubire iwabo mu Rwanda, ngo ubwo ngo u Rwanda nicyo gihugu cy'abatutsi. Bivuze ngo abanyekongo, ndetse uriya mutwe wa Wazalendo waravuze ngo uwitwa umuhutu wese, yaba umurundi, yaba umukongomani, yaba uwo mu kindi gihugu icyo ari cyo cyose, ngo yicare atekane mu gihugu. Baravuga bati umututsi waba waragerageje kubyarana n'umunyekongo, uwo mwana yitwe umunyekongo, ariko ngo aba ari igitsina kobwa, kandi yibagirwe se na nyina, yibagirwe basaza be, yibagirwe ba nyirarume, ngo aho azafatirwa ari kuri telefone avugana n'umuntu uwo ari we wese muri bene wabo, azakatirwa urwo gupfa. Urimo urabyumva? Ni ikintu gikomeye rero cyane. Ubu se Tshisekedi arirukana abo banyekongo, yagiye ku butegetsi bahatuye. Aba bantu bahatuye kuva zamani, ntago bigize batura mu gihugu cy'u Rwanda. We urabatsimbura ku butaka batuyeho, ukabajyana ku butaka batigeze baturaho, mu ruhe rwego? Urabikura he? Urabiganisha he? Ngira ngo rero Rupaca, amakuru yo ni menshi, reka ariko dusoza, niba hari ikindi wongeraho ucyongereho dusoza. Ni ukuvuga ngo buriya nibyo nakubwiye nyine, amacakubiri ahera gushaka abantu aho begeka. Nibyo koko bari abantu, amateka tubwira ko n'ubundi ari abanyarwanda, bahoze ari abanyarwanda bagikonga, ariko ari ibice by'u Rwanda. Ububirigi bwafashe buriya bice barakata, yewe no kuba Bugande hariya hariho ibice
byagiye biva mu Rwanda bijya Uganda, ariko ubu babanye neza nta majya-Uganda. Urumva rero nufata bariya banyarwanda nk'uko babivuga b'abakongomani ukabirukana, nibyo nibabirukane babaduhe mu Rwanda, ariko baduhane na bya bice barimo. Ntabwo tubanze ko twebwe ntabwo tuzanga umuntu, ariko irukana umuntu iwabo umuha n'ibice by'iwabo, kuko ibyo bice bagiye kwisanga i Kongo n'ubundi byari ibice by'u Rwanda. Ababiligi bafashe icyo gihe bitwaga Kongo mbirigi. Kongo mbirigi ariyo nyine kabitera ituma n'iyi ntambara itarangira. Bafata biriya bice barabyambukana babiha abanyekongo, abanyarwanda baba abakongomani. Rero nibafate bya bice by'abanyarwanda b'abakongomani babiterurane nabo babibahe. Yewe ni nabyo Sultani Makenga arwanira, aravuga ati ntacyo nimugumane iyo Kongo yanyu, ariko natwe ibi bice byacu tubigumane nk'abanyarwanda bari muri icyo gice, kandi cyahoze n'ubundi ari icy'u Rwanda. Niba baranze ko baba abakongomani nyirizina kandi ari abakongomani, nibabajyana aho babajyana n'ibice byabo. Niwe kuki bakura aho hantu urahabakura ubajyana he? Ntabwo ibyo bintu bikwiye, kuko n'ubundi nibyo nakomeje ngarukaho. Umuntu yakabaye umwe, niba banze kaba umwe nibabarekane n'ibice byabo, kuko n'ubundi ibyo bice n'ubundi ngarukaho n'ubundi byari iby'u Rwanda, babajyana uko nguko. Rero no kumva ngo baravuga ikinyarwanda, reba nk'abanyamurenge ngo bavuga ikinyarwanda, bakabaziza icyo kintu, kandi n'ubundi ari igice barimo cy'u Rwanda. Ntibigeze bava mu Rwanda bagiye, ahubwo bajyanywe n'ibice byabo. Barakata imipaka babajyanayo, nibongere bakate imipaka bafate u Rwanda barwagure rusubireyo barugarure, cyangwa se batange go ahead nk'uko Uburusiya buri kurwana, natwe tugende turwane tubagaruze bagumane n'ibice byabo, baguma aho ngaho, ariko ari mu bice byabo Kongo itahemerewe. Ubundi Kongo kuba nini ni ibice yagiye ibohora, ahubwo nibagabanye ubusambo, bagabanye inda nini. Ikindi twongeraho, reka dusoze n'ubundi by'intambara turabishoje, reka nongereho ba bakunzi bacu ba APR tuba turi kumwe, bajye bambwira ko ikomeye, nayo sinasoza nayivuzeho, buriya nkunda gushima ako kantu. APR nigeze kuyiganiraho mbikuganiriza umbwira ati ikipe zacu zicwa no kwibwira ko zikomeye zidakomeye. Ejo bundi yarasezerewe na Al Hilal muri Sekafa Kagame Cup, n'agahinda. Abantu baguze imifungo bakagura muhisi n'umugenzi amamiliyari n'amamiliyari, bakaba bagarutse Sekafa itarimo Simba, itarimo Yanga, itarimo Mazembe, batayitwaye, kuko iyo Sekafa yaje gutwabwa n'ikipe yo muri Tanzania, nayo iri aho ngaho nababwiraga izakina na Rayon Sport. Urumva rero niba ari aho bigeze, ikaba ivuyemo ikinya umwanya wa gatatu ikarwanira gukubura ikibuga, yaraguze abantu imifungo ngo ba Memedaho n'abandi ntazi iyo baturutse, utazi iyo babatoragura, ukazana abantu ugarunda aho ngaho, nabyo ni ikibazo mpora ngarukaho, nk'uko nawe wabivuze ati ni ikibazo kiri mu Rwanda kimunze siporo y'u Rwanda, nabyo dukomeza kubigarukaho. Gusa reka twivugire ku byiza, n'ibyiza bibaho, kuko aba bagore ba Rayon Sport, ikipe y'abagore ya Rayon Sport yagiye muri Tanzania rwose. Ubwo bakiniye muri Tanzania, ni muri Kenya, bakiniye muri Kenya, baragiye bagenda mu modoka byanagoranye, yewe ku buryo bahawe n'amadolari 100, bakaga n'umushahara barawubimara, bavuga ati mugende mujyane amadolari 100 muba ariyo muzaba mujya. Ubwo ni ukuvuga ngo urumva bagiye nabi, gutega imodoka ari abakinnyi ni ikibazo, ariko turi kwishimira ko bageze finali. Ubwo reka turebe ko nayo barayitwara, nibayitwarana amafaranga barazana, kuko barazana amadolari 250 batwaye Sekafa. Ubwo ni ukubona tike andiregite iberekeza muri Champions League, kandi mu matsinda, no mu matsinda naho babongera miliyoni 250. Ubwo ni miliyoni 500 baba bazanye z'amanyarwanda. Urumva ibintu biraryoshye muri Rayon Sport. Ariko tugaruke no kuri shampiyona nayo yatangiraga, umukino wari ukomeye ku wa gatandatu, aho saa 12 Kiyovu Sport yaje gutsindwa na Rayon Sport ibitego 2. Reka tube dufungiye aho, ndibwira ko hari ibyo ugiye kubabwira dusoza, nawe ufite abakunzi bacu, ariko ako kantu sinari bugende ntakavuze.
ngira ngo iby'amakipe nta bintu byinshi njya mbivugaho cyane kuko biba bifite umwanya wabyo ndetse n'umunyamakuru wabyo, uretse ko wenda ibyo kongeraho ntibijya bibura. N'ubundi nkomeza mvuga ko ubuyobozi niburamuka bugiye ku murongo neza, n'amakipe yacu nayo azajya ku murongo mwiza. Icyo nicyo mpora mvuga, kandi n'ikibaho twese tuzishima, ndetse n'umukuru w'igihugu cyacu azishima cyane ko aba ari byo ahora asaba buri gihe, kandi akerekana ko ari byo bishobora kumushimisha. Ngira ngo rero mvuge nti reka dusezere ku bakunzi bacu tuvuga tuti nsoreza kuri kariya waruvuze ko k'abantu hariya muri Kongo bavuga ngo abanyarwanda bataye mu Rwanda koko nibabaduhe, wenda n'abanyekongo babaduhe, ariko babaduhane n'ibice byabo batuyemo. Twebwe nta bantu twanga, igihugu cyacu ni igihugu kirimo abantu barangwa n'ikinyabupfura n'umutima mwiza, kuko nubwo izo ntambara zose ziriho zo kwirukana abanyarwanda mu bihugu bitandukanye, dore ko nta munyarwanda wajya i Burundi ngo agire amahoro, nta munyarwanda wajya i Kongo ngo agire amahoro, ariko abarundi bose bari aha ngaha, abakongomani bose baraha, nibo bafite amafaranga, nibo bafite akazi, nta muntu n'umwe ubarwanya, nta n'ubakoraho. Bumve yuko rero kurangwa n'umutima mubi ntacyo bimara, niba baduhe baduhane n'ibice byabo batuyemo. Ari i Burundi birahari, ari i Kongo birahari, ari Uganda birahari, ahantu hose nta hantu hatari ibice by'u Rwanda. Ibyo turabyemera, n'abo bantu turabemera, ariko babaduhane n'ibice byabo batuyemo. Twebwe twemera n'abandi mahanga, abantu bavuye muri Katari ntibari n'ahangaha, ntibafite uburenganzira busesuye, ntibakorera amafaranga. Rero twebwe nta kibazo dufite rwose, babaduhe, ariko babaduhane n'uburenganzira bwabo. Ngira ngo rero amakuru yacu twari dufite kuri uyu munsi reka tuyasoreza ahangaha, ariko tubwira abakunzi ba Gato Media TV ngo mukore share, kandi namwe rwose reka tubasabe nimugera ku Gato Media TV mujye musigaho ibitekerezo byanyu, musigeho inama zanyu zirakenewe, cyangwa niba ari n'icyo mushima ku makuru twabahaye, byose rwose mubiduhe, bidutera imbaraga tukumva tumeze neza cyane. Kandi ikindi mukore like, ngira ngo Rupaci ababwiye gukora subscribe, ibyo byose nimubikora muzaba mudushimishije cyane. Murakoze rero, reka tubifurize umunsi mwiza tubabwira ngo ciao ciao.